Nibarwa itunguranye imaze gushyirwa hanze na Bwana Faustin Twagiramungu yigeze kuba ministre w'intebe mu gihugu cy'u Rwanda akabaraje kuva mu gihugu cy'u Rwanda akajya kuba hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Nibarwa yagize ati ibaruwa ifunguye igenewe Bwana Ngirente Edouard ministre w'intebe wa Repubulika y'u Rwanda ikaba ari ibaruwa yashyizwe hanze ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11/2021. Yagize ati impamvu abayobozi batakiboneka mu nshingano zabo. Exati nyakubahwa ministre w'intebe bandikiye nk'umwenegihugu wabaye ministre w'intebe w'u Rwanda hagati y'umwaka w'1994 n'umwaka w'1995 nkaba kandi mbikoze mu izina ry'ishyaka Rwandan Dream Initiative RDI Rwanda nziza mbereye umuyobozi ati nifuje kandi kubagezaho impungenge dukomeje guterwa n'imiborogo y'abanyarwanda cyane cyane abari mu gihugu imbere ati babuze igitabara ngaho rero nta buyobozi ibukiriho akubaha ministre w'intebe ati mu myemerere mbahe ingero z'akarengane n'urugomo bikomeje kuzahaza abaturage mu gihugu cy'u Rwanda ati rimwe abatuye mu cyaro baratabaza kubera inzara n'ubukene batewe no kwamburwa amasambu yabo ati kurandurirwa imyaka no gutegekwa guhinga ibihingwa bigenewe gucuruzwa ikantarange abo mu migi ati batari bake batindahajwe no gusenyerwa amazu yabo ntangurane bahawe ahubwo bakaba barahindutse impunzi mu gihugu cyabo abanyarwanda ati kandi bahangayikishijwe no kuburirwa irengero bakorerwa n'inzego zitwa ko ari iz'umutekano cyane cyane hakaba hibasirwa urubyiruko ubu rwatakaje icyizere cyo kubaho mu gihugu cyarwo rutekanye kandi rwiteza imbere ati urusasu rukomeje kuvuza ubuhuha abana b'u Rwanda ati bakaraswa ati ku maherere ati ari ababeshyiwe ko bashatse gutoroka atamagereza cyangwa se abazira ko bari bagiye kwambuka imipaka ati bagenzwa no gushaka amaramuko mu bihugu bituranye n'igihugu cy'u Rwanda ati kubera ibyo bibazo rero byose ati nibindi tutarondoye abaturage ntibahwemye gutakambira abayobozi kugera ku mukuru w'igihugu ariko bahize mu kangaratete ati kubera kubura gitabara ati niyo mpamvu rero tubasabye dukomeje ko mwasobanurira rubanda uko ibintu biteye mu by'ukuri ati dore ko imyaka igiye kuba ibiri yose hari inzego z'ubuyobozi bw'igihugu zitagikora cyangwa se abayobozi batakiboneka mu nshingano zabo hirengagijwe ibiteganywa n'itegeko nshinga ati n'andi mategeko arishamikiyeho ati bisobanuro bikenewe rero mu buryo bwihutirwa ati nibirebana n'ibibazo abanyarwanda bakomeje kwibaza ku nzego nkuru z'ubuyobozi bw'igihugu zitagikora ati cyane cyane Perezida wa Repubulika Inteko Ishinga Amategeko ndetse na guverinoma ati biravugwa ko hashize amezi arenga 18 abagize Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepute n'uwa Sena kimwe n'inama y'abaminisitiri bahejejwe mu ngo zabo kubera iki ati badaterana imbona nkubone ngo bakemure ibibazo by'abaturage ati kandi twumva hirya no hino mu gihugu amastade y'imikino ahuriramo ibihumbi by'abantu amasoko amazu urunywero ati n'urubyiniro ati byarafunguwe ndetse u Rwanda rukakira amarushanwa mpuzamahanga none se ibibazo by'abanyarwanda byakemuka bite mu gihe abitwa intumwa za rubanda badaterana ngo babifatire imyanzuro ati birazwi ko Perezida wa Repubulika ari we ukuriye inzego zose z'igihugu ni nawe izo nzego zishingiyeho ati mu mikorere yazo ati ikibazo nuko imyaka ibiri igiye kurangira nta muturage uramuciryera ati mbona nkubone ati abanyarwanda mu bibazo bibugarije ati bamwumva gusa mu manama yo kwikoranabuhanga ahuriramo n'abanyamahanga bakamubona no ku mafoto ati yakorewe mu rugwiro ati byo rero bikaba birushaho gutera urujijo no kwibaza byinshi ati kuko nta foto ya perezida ishobora kuboneka yafotowe n'ikinyamakuru cyigenga nk'uko bakomeza kugenda babigarukaho muri ibaruwa ikomeye cyane yanditswe na Bwana Faustin Twagiramungu yigeze kuba ministre w'intebe mu gihugu cy'u Rwanda ikindi ati ikirushijeho gutera impungenge ni uko tubona hari abantu ati bihaye gukora inshingano z'umukuru w'igihugu kandi nta tegeko ribahera ububasha ataha twavuga nk'inzego za gisirikare zihaye ububasha
bwo gushyira abanyarwanda muri guma mu rugo nta buryo bahawe ati bwo kubona ibibatunga ati byaragaragaye kandi ko inshingano za perezida zo guhagararira u Rwanda mu ruhando mpuzamahanga kwakira abakuru b'ihugu gushyikirizwa impapuro zemerera abambasaderi guhagararira ibihugu byabo mu Rwanda zigaruriwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga. Ese musobanura mute ko Vincent Biruta asimbura Perezida wa Repubulika mu buryo bwa magendo? Ati inama z'abaminisitiri bivugwa ko ziba zayobowe na Perezida wa Repubulika ngo akoresheje ikoranabuhanga, ariko ibyemezo bifatiwemo Minisitiri w'Intebe akaba ari we wenyine ubishyiraho umukono mu izina rya Perezida. None se Perezida wa Repubulika ayobora inama ariko akananirwa gushyira ibyavuye muri izo nama ho umukono? Ati ikindi gitangaje ni uko mu minsi ishize amategeko ateka ati mudashobora gusinya mu izina rya Perezida asohoka adasinye. Ati mbega nta gaciro afite imbere y'amategeko ariko agashyirwa mu bikorwa. Ati urugero ni amategeko ateka yahinduriye imirimo cyangwa se akazamura mu ntera abayobozi ba gisivire n'aba gisirikare yasohotse nta mukono uriho. Ati nyamara agahita yubahirizwa. Ati musobanura mute ko umukuru w'igihugu adasinya inyandiko zikomeye nk'izo ngizo? Ati nyakubaha Minisitiri w'Intebe rero ati muzi neza ko itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu ngingo yaryo y'105 riteganya uko Perezida wa Repubulika asigarirwaho mu gihe adashoboye gukora inshingano ze mu gihe gito. Ati rigateganya n'uko asimburwa mu gihe adashoboye gukomeza imirimo ye bitewe n'impamvu zitandukanye. Ati Minisitiri w'Intebe rero niwe usigariraho Perezida by'igihe gito, Perezida wa Sena akamusimbura iminsi 90. Ati mu gihe rero atagishoboye gukomeza imirimo igihugu cyamushinze, ati nyuma rero hagategurwa amatora yo kumusimbura. Ati gitangaje kandi giteye impungenge nuko hari agatsiko k'abantu bihaye ububasha bwo kwishyira mu nshingano za Perezida wa Repubulika ati mu mirimo ye iyo mu gihugu ndetse no mu mahanga. Ati niyo mpamvu rero tubasabye ati dukomeje kuvana abanyarwanda mu rujijo, ati mukabatangariza ku mugaragaro aho umukuru w'igihugu batoye ngo bayobore aherereye. Ati kuko batakimubona imbona nkubone, ati nimusabe Perezida wa Repubulika asohoke ati mu rugwiro ubundi agaragare. Ataho amaze hafi imyaka ibiri yifungiranye, maze nkuko yari asanzwe abigenza yegera abaturage bamugezeho ibibazo bafite, ati abishakira ibisubizo kuko amafoto ye berekwa adashobora kubavana mu kaga barimo. Ati byo niba rero bidakozwe Perezida wa Repubulika agakomeza rero kwihisha abanyarwanda, ati ntabegere nk'uko byari bimenyerewe, ati bizarushaho gushimangira amakuru yibaza ku buzima bwe. Ati bityo rero ati byumvikane ko atagishoboye kuyobora igihugu cy'u Rwanda. Sinagushidikanya ko bishobora gukomeza gukurura akajagari n'umutekano muke mu gihugu nk'uko bigaragara hirya no hino muri iki gihe. Ati mumenye kandi ko ingaruka zabyo zizabazwa mwebwe ubwanyu na guverinoma muyoboye. Ati turangije tubashimira uburyo muzaha agaciro iyi mpuruza tubagejejeho, ati kandi mukazayitugereza no ku bandi bayobozi bagombye rero kuba bari mu nshingano zabo, ati kugira ngo abaturage bakomeje kugirirwa urugomo n'akarengane batabarwe mu gihe bibangutse. Ati mugira amahoro bwana Twagira Mungu Foste, ni Perezida w'ishyaka RD Rwanda Nziza. Ati akaba rero bimenyeshejwe Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko mu Rwanda, umutwe wa Sena, Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko mu Rwanda, umutwe w'abadepite, Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga mu Rwanda, ni nawe washyize rwose umukono kuri iri tangazo. Ngibyo rero byagarutsweho mu ibaruwa ikomeye cyane bwana Foste Twagira Mungu yandikiye Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr. Edouard Ngirente, amumenyesha ko hari bikwiye gukemuka mu maguru mashya cyangwa se abanyarwanda mu byo kubagahabwa ibisobanuro byaho ibipfa bipfira ndetse n'icyakorwa kugira ngo ibintu birusheho kugenda bibera neza. Ntacyo duhindiyeho ni ibaruwa dusomye ya Foste Twagira Mungu wakunze kumvikana ku ruhande rwo kunenga ibitagenda mu gihugu cy'u Rwanda, yewe n'ibigenda ugasanga rimwe na rimwe hari uko abisobanuye. Gusa ikiriho umukuru w'igihugu kuba wenda bavuga ko agaragara ku mafoto, wenda byo birashugoye cyane ko hagira abantu babyumvikanaho, kuko nk'ubu tuvugana yari i Roma mu Butaliyani kandi yagiye agaragara mu mafoto, yagiye agaragara muri video
ubyukuri atanga ibitekerezo nkuko mwakomeje kugenda mubona bakurikira cyane cyane amakuru ibibera mu Rwanda. Hanyuma Perezida wa Repubulika kandi yagiye agaragara mu Nteko Ishinga Amategeko yakira indahiro z'abayobozi batandukanye, yagiye agaragara mu biro by'umukuru w'igihugu mu nama zifatirwamo ibyemezo bitandukanye by'abaministre, kandi akagaragazwa mu buryo bwa video apana mu buryo bw'amafoto. Sinibaza rero impamvu bavuga yuko atagaragara. Reka tuve kuri inkuru ya Bwana Fosse twagira mu ngo dukomeze tebera hamwe n'andi makuru make yakomeje kugenda avuga. Lieutenant Colonel Dr. Guido Rugumire wigeze kuba mu buyobozi bukuru bw'ibitaro bya Kanombe yaje kwitaba Imana aciye iminsi igera kuri ine akabaza gushyingurwa kuri uyu uwa mbere nkuko aya makuru abivuga. Umugore witwa Teddy Gacinya yabwiye kimwe mu bitangazamakuru byandika bikorera imbere mu gihugu cy'u Rwanda ko amaze igihe arwaye aza kwitaba Imana kwa gatatu tariki 27 ukwakira 2021. Yagize ati yafatiwe n'uburwayi Addis Ababa muri Ethiopia, ati mu muryango wa Afurika yunze ubumwe aho yakoraga. Lieutenant Colonel Dr. Rugumire akaba yarabaye mu buyobozi bukuru bwa Kanombe muri 2011 mbere yuko ahabwa izindi nshingano mu muryango wa Afurika yunze ubumwe. Yasezeweho rero mu gisirikare mu kwakira, akaba ari bwo yasezerewe mu gisirikare mu kwakira 2013. Icyo gihe yari umwe mu basirikare bakuru 16 bahawe ikiruhuko. Biteganyijwe ko rero aza gushyingurwa kuri wa mbere mu gushyingo tariki ya mbere 2021 saa 9 mu irimbi rya gisirikare i Kanombe, nk'uko amakuru yose ajyanye n'umuhango wo kuza kumerekeza bwa nyuma yarakomeza kugenda abivuga. Navuga ko ari ikihombo gikomeye cyane, umva ko yarafite inshingano mu muryango wa Afurika yunze ubumwe ya Addis Ababa muri mu gihugu cya Ethiopia. Kuba rero tumubuze navuga ko ari igihombo gikomeye cyane, gusa niko bimera ku isi. Hanyuma twihanganisha umugore we Teddy Gacinya n'umuryango we bose bakomeze gitware, kuko ku isi niko bimera. Abaye igihe cyo kuba hakaba n'igihe cyo gusezera ubuzima. Reka rero mvuge ngo n'igisirikare cy'u Rwanda RDF bihangane cyane, hanyuma dukomeze turiba n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatabarije ibihugu bikennye bifite ubukungu bwacegeshwe n'icyorezo cya COVID-19. Paul Kagame yasabye ibihugu bikize ku isi kongera imbaraga mu buvugizi no gutera inkunga ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere byashegeshwe na COVID-19 kugira ngo byongere kuzahuka bisubire mu nzira y'iterambere. Yabitangaje kuri iki cyumweru i Roma mu Butaliyani, ahateraniye inama ihuza abakuru b'ibihugu 20 bikize ku isi G20. Mu kiganiro cyagarutse ku kubaka iterambere rirambye, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yashimye umwanzuro wafashwe muri Kanama uyu mwaka n'abaminisitiri ndetse kandi n'abaguverineri ba banki nkuru z'ibihugu bigize G20. Nk'uko yabigarutseho, aba bayobozi biyemeje kongerera ikigega mpuzamahanga cy'imari IMF miliyari 655 z'amadolari kugira ngo kibashe kurushaho gufasha abanyamuryango bacyo kuzahura ubukungu bwasubijwe inyuma n'icyorezo cya COVID-19. Perezida Paul Kagame yavuze ko ari umwanzuro mwiza wafashwe, gusa asaba ko harebwa ku gufasha by'umwihariko ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere bifite ubukungu bwahungabanye. Ati ni intambwe nziza mu gukemura ikibazo cy'amikoro nubwo hakenewe menshi. Ati miliyari 21 z'amadolari ya Amerika muri IMF niyo yagenewe ibihugu biri mu nzira y'amajyambere, turasaba ko yakongerwa hagendewe ku bikenewe. Perezida Paul Kagame akaba yavuze ko iyi ngoboka yo kuzahura ubukungu ari ingenzi cyane cyane ku rubyiruko n'abagore. Ati bizafasha mu kwihutisha izahuka ry'ubukungu mu bihugu bidafite ibigega nzahura bukungu. Ati bizafasha kandi abagore n'urubyiruko babashe kubona ubumenyi n'imirimo basubire mu murongo w'iterambere. Perezida Paul Kagame yakomoje kandi ku zindi ngingo zirimo intego z'iterambere rirambye SDGs, asaba ko zazongerwamo imbaraga kugira ngo zizagerweho uko ziyemejwe. Yasabye kandi uruhare rwa buri wese mu bihugu bigize G20 mu gushyigikira umuryango mpuzamahanga ubucuruzi, hagamijwe ko ubucuruzi mpuzamahanga bukorwa neza. Yavuze ko inama y'umuryango mpuzamahanga w'ubucuruzi ku rwego rwa minisitiri iteganyijwe mu kwezi gutaha ari amahirwe yo kongera kwicara hamwe, ati tugashyira ibintu by'ingenzi ku murongo. Ngayo ni amagambo y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame wari witabiriye inama y'ibihugu bikize ku isi G20 yaberaga mu gihugu cy'u Butaliyani i Roma.